umuntu azira abo yakinnye n'abigisoro, uzira abo wakinnye n'abamakarita, uzira abo wakinnye n'abo dame, uzira abo wabanye n'abo mu nkera, uzira abo wabanye n'abo mu bitaramo, uziza abo waganiriye n'abo nibo bamenye mayindi yawe. Kuko iyo uganira, umuntu uganira abari uracyafite umwanya wo gutegera amatwi umuntu wakubwiye ngo kugira ngo tugire icyo dukora ngo ni mumetike tujye gusenga. By the way, Imana iduhamagara niyo kwizera. Niba wabuze ati kikujyana gusengera busengera, hari uwigeze yambwira mwihangane si ugushira isoni, wasambanyijwe n'uwamuyoboraga mu itorero, harangije arambwira ngo mbigenze gute? Wowe uracyafite umwanya wo gutegera pastor umubiri ngo ni pastori, uracyafite umwanya wo gutegera umuntu umubiri ngo arimo aradelivura ngo ni deliverance. Urimo aragukorera deliverance kuki ataraba delivre ngo nawe ababohotse uburyo atsinda iryo rariya kugira iki? Ijwi ry'Umukanguzi. Tugushimiye imirimo yawe Mana, dufite impamvu ituma tugushima. Uyu mwene data ukurikije ijambo ryawe, nubwo hari ibyo yahombye ariko aracyariho, kuko ubuzima buriho ngo bukore ariko akazi ntikariho ngo gashyireho ubuzima. Tugushimiye izina ryawe Mwami. Ibyo twabuze ntibibe impamvu yo kukuvaho. Muririmbyi yaravuze ngo nzafata ibimpungisha Imana mbigire impamvu yo kuyegera, aravuga ngo sinzicuza gukurikira Imana. Haleluya, ngo kuko mfite impamvu zibifatika. Tugushimiye ko bwakeye, tugushimiye ko bwongeye kwira amahoro, tugushimiye ko dufite impamvu z'ibyiringiro byacu zituma tukwizera, tugushimiye ko uri Imana yacu, tugushimiye ubucunguzi bwawe, tugushimiye imbabazi zawe zihoraho. Oriya bonema edrai, turagushimiye wera wa Isiraheli, tuguhaye icyubahiro, izina ryawe nirihimbazwe. Tugushyize hejuru Mwami uyu mwanya. Ururimi rwanjye rubumbuka, akanwa kabumbuka ururimi ruvuga ijambo ryawe uriho umugisha mu izina rya Kristo, kugira ngo umuntu wese utwumva yumve icyo ushaka ko yumva kuruta ibyo yashaka kumva, yumve ibyo ushaka ko yumva kuruta ibyo nashaka kuvuga, yumve ibimugirira umumaro. Urwaye, iri jambo rimubere umuti, rimukize, ryubaka ubugingo, rigere mu nkingi zose z'umutima, rigenzure ibitari iby'Imana, bisohorwe n'ubushake bw'Imana, ineza y'Imana igaragare. Mana, uturamburira amaboko, uturamburira amaboko, uturamburira amaboko, ucinzira mu izina rya Kristo Yesu. Abanyamibabaro bishimye, abanyamuborogo bavuze impundu ku bwawe Mwana. Tugushimiye umwanya uduhaye w'ijambo ryawe, mu migisha wadusezeranyije n'uyu nguyu urimo, habwa icyubahiro ku bwawe. Tubisenze twizeye ku bwa Kristo wanesheje byose, none n'iteka ryose, amen. Imana ibahe umugisha. Turacyabiseguraho inshuti z'umusaraba, ari ibitabo mwagiye mudusaba ko twigishaho bitagiye bitubera ngombwa, mwoka byaramwe turabinginze. Dufite uyu mwanya, mfite abantu 104, ni 104 je pense, ni 104 ku uyu munsi nandikiwe n'abandi batandatu badusaba ko twakigisha ku gitabo. Murumva ntabwo byose twazabyigishaho nta ngo twebwe tube tugifite intumbero y'umuhamagaro, duhita tujya kwigisha ibyo abantu badusabye kuruta message y'Imana. Niyo mpamvu muzajya mwihangana mubibonera igihe uko Uwiteka duhaye kuganira kuri iryo jambo ry'Imana ari ryo mubona. Hari n'igihe twaganira iry'Imana iduhaye rikaba ibisubizo bya mwese ibyo mwadusabye, kuruta uko twaganira rimwe ryasabwe n'umwe bikaba ngombwa ko humva we wenyine, nubwo ijambo ry'Imana rigirira bose umumaro. Rero Imana ibahe umugisha. Reka tuganire ijambo ry'Imana mu gitabo cya Joshua, mu gitabo cya Yosuwa. Muraza kwihangana tumere nk'abasoma igice kinini, ni igice cyaho cya cyenda. Yosuwa igice cya cyenda, ndahera ku murongo waho wa mbere nsoze n'uwa 27. Impamvu mba nanga kwinjira mu mateka y'ijambo ry'Imana mutumvishije inyandiko yaryo, kuko abantu benshi ntabwo mubona umwanya wo gusoma Bibiliya, nubwo bikwiriye ko mushaka umwanya mugaha Imana umwanya kugira ngo tuganire impamvu z'ibyiringiro by'abizera. Imana ibahe umugisha. Joshua igice cya cyenda, murongo wa mbere gusoza n'uwa 27, igice kiraba kirangiye. Hanyuma niba muri mwe hari abakurikira Umukanguzi TV, mukandikaho twasomye mukongera kuhasoma. Mwandike
n'igice cya Joshua 11 ho ntabwo dusoma birebire turasoma umurongo wa 21 n'uwa 22 kandi turaza no gutaruka turebe igitabo cya Samweli turareba n'igitabo cya Samweli igice cya 13 umurongo wa 19 n'uwa 23 umwami w'ineza abaho umugisha haravuze ngo nuko abami bose bo hakuno ya Yorodani bo mu misozi no mu bibaya no mu mpande z'inyanja nini ahagana Lebanoni abaheti n'abamori abanyakanani n'abaferesi n'abahivi n'abayebusi babyumvise bateranira hamwe bahuza inama yo kurwanya Yosuwa n'abafilisitiki ariko abagibyoni bumvise ibyo Yosuwa yakoze Yeriko no kuri Ayi bahimba ubwenge baragenda bihindura intumwa bajyana amasaho ashaje ku ndogobe zabo n'imvumba za vino zishaririye zishaje ziteye ibiremo zibaririye bambaye inkweto mu birenge zishaje ziteye indomo n'imyenda ishaje y'ubushwambagara kandi imitsima yose y'impamba yari yaragwenge yiguye uruhumbu barahaguruka basanga Yosuwa n'Abisirayeli mu ngando y'igirugari barababwira bati turaturuka mu gihugu cya kure none mudusezeranye isezerano nuko Abisirayeli basubiza abayivi bati ahari muri abaturanyi bacu none twabasha dute gusezerana namwe babwira Yosuwa bati turi abagaragu bawe Yosuwa arababaza ati muri bwoko ki muturukahe baramusubiza bati twebwe abagaragu bawe turaturuka mu gihugu cya kure twazanywe ino n'izina ry'Uwiteka Imana yawe kuko twumvise kwamamara kwayo nibyo yakoze muri Egiputa byose nibyo yakoreye abami baba abami babiri b'Abamori bo hakurya Yorodani Sihoni umwami wa Heshiboni na Ogi umwami w'Ibashani wari muri Ashitaroti nuko abakuru bacu nabari mu gihugu cyacu bose baratubwira bati nimujyane impamba y'urugendo mujye kubasanganira mubabwire muti turabagaragu banyu none mudusezeranye isezerano kandi iyi mitsima yacu twayihambiriye mu mazu yacu igishyushye umunsi duhaguruka tukaza kubareba none yaragwenje yiguye uruhumbu kandi nizi mvumba twazujuje vino zikiri nshya none dore zaratobaguritse imyambaro n'inkweto bidusaziyeho kubw'urugendo rurerure cyane Abisiraheli bemezwa n'ibyo kurya byabo badashobanuje Uwiteka uyu murongo wa 14 muwumve bibiri ivuga iravuze ngo Abisiraheli bemezwa n'ibyo kurya byabo badasobanuje Uwiteka nuko Yosuwa asezerana n'abisezerano ry'amahoro no kutazabica n'abatware b'iteraniro barabirahirira nuko iminsi itatu ishize bamaze gusezerana nabo bumva ko ari abaturanyi babo kandi ko batuye hagati yabo Abisirayeli baragenda bagera mu midugudu yabo ku munsi wa gatatu imidugudu yabo yari Gibiyoni ni Kefira ni Beroti ni Kiriyatayimurimu Abisiraheli ntibabica kuko abatware b'iteraniro bari babarahiriye Uwiteka Imana y'Abisiraheli iteraniro ryose ryitotombera abatware 19 ariko abatware bose babwira iteraniro bati twarahiye Uwiteka Imana y'Abisiraheli ntitwabasha kubakura ahubwo tubagire dutya tubasige ari bazima kugira ngo uburakari butatubaho ku bwa yandahiro twabarahiriye abatware barababwira bati nimubareke ari bazima mubagire abashenyi n'abavomyi b'iteraniro ryose nk'uko twabibabwiye 22 haravuze ngo nuko Yosuwa arabahamagaza arababaza ati niki gitumye muturyarya mukavuga yuko muri kure yacu cyane kandi duturanye nuko rero muravumwe ntabwo muzabura kuba baretwa n'abashenyi n'abavomyi b'inzu y'Imana yanjye basubiza Yosuwa bati
erega abagaragu bawe twabwiwe neza yuko Uwiteka Imana yawe yategetse Mose umugaragu wayo kubaha igihugu cyose no kukirimbura bene igihugu ngo bashire imbere yanyu nicyo cyatumye tubatinya cyane kubw'amagara yacu tugakora dutyo none dore turi mu maboko yawe icyo ushima ko ari cyiza gitunganye abe ari cyo dukorera nuko abagirira cyo abakiza amaboko y'Abisirayeli ntibabica Yosuwa abagira abashenyi n'abavomyi biteraniro rya n'igicaniro cy'Uwiteka aho azatoranya hose niko bigikora na bugingo n'ubu mu gice cya 11 nabisegweho ngo dusome birebire gice cya 11 umurongo waho wa 19 n'uwa 23 ya mucuzi wari ukiboneka sorry aho ni Samuel twari dusomye twari dutarutse reka dusome 11 kwa Joshua 11 igice cya 11 umurongo wa 21 n'uwa 22 haravuze ngo icyo giye Yosua arazamaramo abanaki mu gihugu cy'imisozi miremire nabi Hebroni nabi Debira nabo muri Anabu nabo mu gihugu cyose cy'imisozi miremire ya Yuda nabo mu gihugu cy'imisozi miremire ya Isiraheli nabo mu gihugu cy'imisozi miremire ya Isiraheli Yosua arabarimbura rwose n'imidugudu yabo nta muntu numwe wasigaye wo mu banaki Bibiliya igihe burayiri iravuga ngo hasigaye hasigaye hano Bibiliya iravuga ngo nta numwe wasigaye wo mu banaki wasigaye mu gihugu cy'Abisiraheli ngo keretse Gaza yego kuko abagaza s'abanaki n'aba Palestina cyangwa se n'aba Filistiye keretse Gaza ni Gati na Shidodi niho hasigaye bamwe dutaruke turebe igitabo cya mbere cya Samweli igice cya 13 umurongo wa 19 turasoza n'umurongo waho wa 23 haravuze ngo icyo gihe nta mucuzi wari ukiboneka mu gihugu cyose cya Isiraheli kuko abafilisitiya bavuze bati tujye tubuza abaheburayo kwicurishiriza inkota n'amacumu awe data we ariko abisiraheli bose bajyaga bamanuka bakajya mu bafilisitiya ngo umuntu wese acyarishe uruhabuzo rwe n'isuka ye n'intorezo ye n'umuhoro we ariko bari bafite ityazo ryo gutyaza nubwo rihariri mu bafilisitiya ryo gutyazaho imihoro n'amasuka n'ingobe n'intorezo n'iryo gutyaza ibihosho nicyo gituma ku munsi w'intambara mu bantu bari kumwe na Sawuli na Yonatani nta n'umwe wari utwaye inkota cyangwa icumu ariko Sawuli n'umuhungu we Yonatani bo bari bayitwaye nuko abanyagihome b'abafilisitiya barasohoka bigira mu nzira nyabagendwa y'imikimashi mu yandi magambo barasohoka bajya mu nzira nyabagendwa y'imikimashi kubabuza gutyaza iki gice cya 14 cya Samuel igitabo cya mbere muragisanga mu inkuru ya Yonatani batera abafilisitiya Sawuli akarahira aravuga ngo mwiyirize ubusa tuyoboza Imana amaherezo y'uru rugamba Imana ishimwe intambara zose urwana inzira zose urimo ibyiza byose urimo ukwiriye kubibana mu ijwi ry'Imana baravuga ngo kugira ngo tumenye icyerekezo cy'uru rugamba nuko tubaza Imana aravuga ngo kandi turayibaza tugombye kwiyiriza ubusa kwiyiriza ubusa ni kimwe mu muco w'abakristo w'abanyamasengesho kitagikoreshwa none kubera ubuhenebere bujyanywe n'igihe twita iterambere reka mbibutse ikingarutse ku byo dusomye ubwo Imana ari byizanye ngo tubivuge hari impamvu irimo reka mbibutse ko Imana itagitera imbere nta terambere ry'Imana ribaho oya ahubwo Imana ikuzuwe yahamagaye kugira ngo imukoreshe uko ishaka ko akorana nayo
bavumba bwira ko ntaterambere ni irihe ibihe biza bisanga Imana iriho kuko Imana yabayeho mbere y'ibihe inariho na nyuma y'ibihe kuko ibihe bizashira Imana ishimwe bishize Uwiteka ariho bitaraza Imana iriho binariho Imana iriho birasobanuye ngo nta gishyashya kizaza gitunguye Imana cyangwa kiyihindure ngo kwa Imana yari irihinduka ijyane n'ibihe bigezweho kuko byose biza biyisanga rero hari abantu batakiriza ubusa kubera iterambere ry'ibihe ariko n'ubuhe neberi buturuka muri propaganda y'ubuyobozi bwa Farawo ko Farawo yaravuze ngo ababisiraheli bafite uruhushya rwo kujya gusenga Imana yabo babona umwanya wo gutekereza kujya gutambira Imana ngo nuko bari gukora akazi gake ategeka ko babongerera akazi noneho bakagabanya ibikoresho byo mu kazi ni mureba strategie sifite none mwebwe muragira ngo na mahoro muragira ngo nihumure muragira ngo niterambere rindi riri kuza harimo ubujyanama buri kuza bukarwanya umwuka w'Imana kugira ngo bukamure ibihe byo muri mwe hanyuma ibihe byo gusenga biburi muzasanga abantu benshi musigaranya akazi kenshi abakozi bake akazi kenshi ibikoresho biki none w'umwanya mwari kujya mu materaniro cyangwa mwari gukurikira ijambo ry'Imana muba mufite ikirarane kimirimo mwaraye mutakoze bikaba ngombwa ku mwanya mwari kugenera Imana muba muhuze mugatangira rero kubaho uvuga ngo ari wowe wabigenza gute Imana ntishaka umwanya musaguye Imana irashaka umwanya twigomwe mu gihe tudafite tugasenga rero Sawuli yaravuze ngo mwiriza ubusa Yonatani ariyiriza ariko arebye mu Bisirayeli bona nta ntwaro bafite Oriya Bonama Edra arebye mu Bisirayeli bari kumwe abona bafite intambara ariko nta ntwaro ingo ziriho none zifite intambara ariko nta ntwaro ivuga butumwa rya none rifite intambara ariko intwaro ni nkeya ngo bari babiri yari Yonatani na Sawuli impamvu bazibahaye n'abami kugira ngo bazifate bizere umutekano wabo batwaye intwaro ngo ariko Abisirayeli nta ntwaro bari bafite babitewe n'iki nikosa ryakozwe na Joshua ngarutse inyuma rero uyu mwanya ndagira ngo tuganire ijambo rivuga ngo garura intwaro yawe kugira ngo ube umutsinzi mu nzira yawe n'Imana ongera ugaruza intwaro ijambo ry'Imana itubwira intwaro zose z'Imana harimo kwizera nk'ingabo idukingira igituza harimo ijambo ry'Imana nk'inkota ntabwo ndi buze kuzidevelopa ko sizo nshaka gutindaho aha dusomye igitabo cy'umugabo witwa Joshua Yosuwa ni umugaragu w'Uwiteka. Yosuwa hambere yitwaga Hoseya akabyarwa n'umugabo witwaga Nuni nuwo mu Bisiraheli. Nuni abyara Joshua yamwise Hoseya. Igihe Abisiraheli bajyaga gutata bagarukanye inkuru Mose yise Hoseya amwita Joshua bivuze ko ari we mucunguzi kuko Abisirayeli bazengurutse imyaka 40 mu butayu bagenda bakagaruka iyo myaka bazengurutse niyo Mose yari ari kwandikamo igitabo we yari yamaze guhishurirwa ko atazagera Kanani aricara uko bararongotana akandika none wabonye bagarutse aravuga ngo ni wowe mucunguzi kuko Imana yari yahishuriye Mose uzamusimbura Joshua afatira witeraniro ry'Abisirayeli Mose yari gejeje Joshua arambuka yakoze amakosa teolojiji ivuga njyewe ntari buze gutindaho baravuga ngo ntiyatoje umusimbura ariko nta mugayo ko na Mose gutoza Joshua ni Imana yamubwiye ngo bikore Joshua ibihe yatakaje bwa mbere yirengagije na Caleb hari abantu bajya bavuga ngo aramwibagirwa no ntago bishoboka yaramwirengagije ko Joshua ni umwisirayeli Caleb ni umunyamahanga wo muri Kenazi ni umunyegiputa wo mu Bakenazi ariko basigaye bo mu Bayuda byatumye Karebu avuga ngo nanjye munyoherezeyo Abayuda ntibagiye gutata ariko Karebu arambuka agezeyo barebye ubwoba maraya arahaba afite babona no guhamya kwa Rahabu Karebu aravuga ngo ubwo wowe uri mwakino gihugu kaba wacogoye Imana y'Abisirayeli bateye ubwoba agarukana ijambo avuga ngo yitwishimira niba Uwiteka kitwishimira arabatugabiza ntabwo aho ngiye kuhatinda
Joshua rero yahinduye ibihugu ararwana atsinda Yeriko na Ayi bikozwe n'ubushobozi bw'Imana isumba byose. Gutsinda Yeriko na Ayi, Yeriko mbere yuko yambuka Yorodani yabitambitse imbere asobanuje Imana kuko yarunza amabuye ahashyira n'ibuye aryitirira aravuga ngo rizaburwa ibitso rw'uko twambutse kuri Yorodani simpatinda. Joshua bamaze kwambuka Yorodani ahura na marayika imbere ya Yeriko. Ni umugabo wari uteye ubwoba, ni umugabo wari ufite uburyo akorana n'Imana. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Joshua ahangara marayika aravuga ngo uwo mu bacu cyangwa uwo mu babisha. Joshua uvugana na marayika, marayika ntareshya na Joshua ntibangana. Yazengurutse Yeriko irariduka. Uretse n'icyo Yorodani wayambutse n'amaguru. Uretse n'icyo yabaye ku musozi Imana yavuganiyeho na Mose. Uretse n'icyo ubutaka bwamize kora Datani na Biramu Joshua areba. Uretse n'icyo ibitangaza byabe muri Egiputa Joshua yarareba. Uretse n'icyo inyanja itukura barayambutse. Uretse n'icyo baracyafite isezerano ribajyanye mu gihugu cy'isezerano. Kandi Imana yaramubwiye ngo uzite ku byo nkubwira byose. Kwita ku byo abwirwa n'Imana byose. Umuhanga umwe yaravuze yarabivuze aravuga ngo umuntu wita ku by'Imana imubwira ngo ni usohora mu ntego y'icyo yaremewe. Kuba wowe ufite ibyo wiyumvamo, ibyo ushaka kugeraho, ntibisobanuye ko Imana idafite icyo ishaka kukugezaho. Umugambi wawe ushobora kuba deviation y'umugambi w'Imana, ariko umugambi w'Imana ntabwo utuma icyo Imana igushakaho ukidevia. Imana igushyiraho ishaka kugushyira. Joshua aba umunyembaraga. Joshua yari umuhanuzi wahagaritse izuba. Ayaroni muzakurikira amateka abwira izuba ngo hagarara tubanze turwane. Yari atabaye abagibiyoni, ntago ntindaho. Ariko aracogora abuzwa kwizera iby'Imana. Abantu bumva iby'Imana yakoze Yeriko ko hari gisi. Jusqu'à présent Yeriko niko hameze. Iri no mu mijyi ibarwa nk'imijyi ishaje. Ayi bahakoze strategie igisirikare gikomeye ku isi none mu rugamba land force baragikoresha, bakoresha iyo strategie abisirayeli bakoresheje kuri Ayi. Joshua yari umugabo wakoranye n'Imana, iramubwira ngo ugikore icyo nkubwiye, ujye ugenda uko nkweretse. Abagibiyoni barangije bagera ku rwego bumva iby'Imana yakoze, bumvisha iby'Imana yakoze, baravuga ngo aba bagabo nibagera muri iki gihugu bazatumerera nabi. Reka nkubwire, umuntu ugendana n'Imana atera ubwoba ibyanyuramo. Umuntu ugendana n'Imana mu nzira atera ubwoba inzira arimo, atera n'ubwoba hazanyura, atera n'ubwoba bazanyuramo. Umuntu ugendana n'Uwiteka, eni mari wango zayini mondrayi pehosa ni pari yango zayini mwa. Imana ishimwe. Umuntu ugendana n'Imana, umva uburyo abigishwa bagaragaje ba Pawulo baramanukaga bakavuga ngo dore abubitse ibihugu. Kubera iki? Bagendana n'Uwiteka. Abagibiyoni ngo batinye Imana, bivanga n'andi mahanga, babwira Joshua baramubwira ngo va tukubwire. Bo ubwabo mbere yuko baganira na Joshua bagiye inama baravuga ngo Imana yabo irabatugabisa, baratwica batumare. Ngo kubw'amagara yabo niko Bibiliya yavuze, bagira ubwoba bwinshi, barangije bahimba imitwe. Niko Bibiliya yavuze ngo bahimba imitwe, baravuga ngo kugira ngo dukire urupfu n'inkota y'Abisiraheli nuko duhimba imitwe. Kandi iyo mitwe tuyitware nk'abanyacyubahiro, nk'abo tugize icyubahiro, twe twigira abagaragu imbere yabo. Niyo mvugo yakoreshwaga, baragenda baravuga ngo abagaragu banyu. Twumvise iby'Imana yakoze, twebwe duturutse kuri. Bafata imitsima barayitara. Dufite abantu batari ubuhamya bakabushyiraho uruhumbu. Dufite abantu batara ubuhanuzi bukazaho uruhumbu, wamwumva ukagira ngo amaze iminsi abana nayo, ukagira ngo amaze igihe asengana n'Imana. Dufite abantu badaherukana n'Imana ariko bakubeshya ngo bahereye kera, ngo bamaze iminsi. Barayitara ngo iguru humbu, vino barazifata barazishaririza, baraza barabwira ngo nimunyweho. Bibiliya yatubwiye ngo ibyo kurya n'ibyo kunywa by'abagibiyoni ngo bibe igihamya cy'Abisiraheli ngo batabajije Imana. Mana we, badasobanuje Imana.
bibigihamya badasobanuje Imana. Nakunze umukobwa ntabwo ari gihe kinini maze mumenye. Nakunze umukobwa wasenze yari afite fiance. Fiance wari inshuti yanjye. Uwo mukobwa yaranzi ariko ntazi ko bombi baziranye, bombi nari mbazi ku ruhande. Umusore yari afite abakobwa batatu yateye inda akagira n'undi mugore, bari baradivorushije umugore yaragiye ariko agenda afite umwana we. Ageze mu rugo umugore yashatsemo nyuma yo kudevorusa yari iromariye. Akimara kwiromariye ashaka mu rundi rugo. Ubwo sibane urundi rugo babyaramo umwe, hanyuma na wa wundi wa wa mukobwa yatahenye muri rwa rugo. Ariko bakaguma n'ubundi bagaruka bakongera bagasambana. Uwo mukobwa mbabwiye yarapfukamye arasenga. Abwira Imana ngo sinshaka urugo ndimo utarurimo. Abwira Imana ngo sinshaka urugo umugabo arimo wowe udahari. Abwira Imana arayibwira ngo ndashaka ngo ungirire neza. Nyuma gatoya uwo musore yaje kumpostinga turi kumwe, twari twatembereye ahantu nje nawe apostinga turi kumwe. Babiri muri bamwe yateye inda bari banze. Umwe aca ku ruhande arampamagara, n'undi aca ku ruhande arampamagara. Ndagenda mbaha umwanya turaganira tukibonana, sanga umwe aratwite n'undi aratwite, noneho bandangira n'undi wa gatatu kuko bo barihuje baramenyana. Ndangije nsubira inyuma mbwira wa musore ndambwa nti ibingibi biti fiance wawe arabizi, ibi wakoze ntago byakubuza kubaka, ibyo wakoze ntibyakubuza kubaka, naho waciye ntihakubuza kugera aho Imana ikujyana. Icyakubuza ni kimwe, ni uburyo witwara nonaha ukimara kumenya ko ibyo ngibyo wakoze ari urubwa. Bera b'Imana, tuganira namwe umwuka w'Imana ajya abaha inyigisho, abaha impuguro kuruta twebwe. Tuvuga Imana ijya ivugana namwe kuruta ibyo tuvuze. Ariko ndagira ngo nkubwire ko aho wanyuze, amateka yawe kavukire yawe, aho bigusiga niho Imana iguterurira. Aho Imana itagufatira naho wowe utayemerera, ariko aho wemereye Imana niho ikoranira nawe. Kuvuga ngo ibyo nakoze ngo abantu bazambona gute, ntidufite umwenda wo gukora ibyo dukora byiza ngo twishyure idene dufite abantu. No, dufite umwenda wo kwishyura iry'ubugingo. Kristo yaducunguriye kugira ngo tubere maso ubuzima bw'ahazaza. Wa musore yari yanyemereye kungurira ibikoresho bimwe si ngombwa kubitindaho, yari yanabizanye. Arangije arambwira ngo rero niba utangiye kwivanga muri ibi nsubije bya bindi naguhaye, ndabitondora namwana ibiganza byanduye ntibijya byubakira Uwiteka. Na Dawidi amaraso yatumye tuba ku rusengero, ndamwana akira kandi ugubwe neza. Ndamwana ni ukuri tyagire n'umuvumo kubaho Imana yo mu ijuru ikweze. Ndahindukira mbwira wa mukobwa ndamwana rero wihangana, ariko uzi ko uwo wihanganira ateye atya, cyangwa se umureke uzi ko ureka ateye atya. Ikintu cyanejeje ni uko uyu mukobwa yaje guhura n'umugabo we. Ejo bundi twarabashyingiye kandi mugira urugo rwiza. Oh, umuntu ubajije Imana agakora abajije Imana iragusobanurira. Reka nkubwire icyo ubaza Imana yera, icyo ukorana n'Uwiteka. Wowe urasabwa kugenda mu nzira. Abagibiyoni ngo bagira ubwoba, bahinda umushyitsi, baravuga ngo baratwica, kandi amaboko y'Imana yabo irabatugabiza. Imana igitugabiza babisha iyo tutabahaye imyanya itariya. Imana ibaha umugisha. Gibiyoni ngo bageze mu Bisirayeli, Bisirayeli ngo babemerera batabashije Imana. Joshua ararahira ngo n'abatware bararahira ngo imbere y'iteraniro ngo hacemo iminsi itatu gusa bamenya ko babandi ari abaturanyi, ngo bari mu mbago Imana yababwiye. Oh, bari bazi ko abo barahiranye nabo ari ibihugu bituranye n'aho imbago z'Uwiteka zigarukira. Basanga n'imbere mu mbago z'Imana. Ewe data we, munyumve nshuti z'umusaraba. Imbago nituvuga imbago, ntabwo ndi kuvuga insimburangingo, ndavuga urubibi, urugabano, ndavuga mu gikingi. Bamenya ko nabo bari imbere, mubo batagomba kubana nabo, bamenya ko nabo bahari.
hari uwigeze yambwira mwihangane se ugushira isoni wasambanyijwe n'uwamuyoboraga mwitorero harangije yambwira ngo mbigenze gute wowe uracyafite umwanya wo gutegera pastori umubiri ngo ni pastori uracyafite umwanya wo gutegera umuntu umubiri ngo arimo aradelivura ngo ni deliverance urimo aragukorera deliverance kuki ataraba delivre ngo nawe ababohotse uburyo atsindi ryo rariya kugira iki uracyafite umwanya wo gutegera matwi umuntu wakubwiye ngo kugira ngo tugire icyo dukora ngo ni mumetike tujye gusenga by the way imana iduhamagara niyo kwizera niba wabuze tiki kujyana gusengera busengera sengera huri wasenge ya huri aho ushobora kugera waba yari husenge tutishije ubu butumwa ngo amenye ko ari abari mu mbago nta ntabwo Joshua ntiyatengushwe nabi nyuma y'umupaka imbere mu rusengero abara aba mu bana muri korali imbere aho mu murimo muri diakoni muri pastorali muri evangelization muri postulos aho Dawidi yavuze ijambo ryanteye ubwoba yaravuze ngo si umwanzi wantutse ngo sinuwa kuri aravuga ngo yaba umuturanye najyaga kumwihisha ngo ahubwo ni wowe twagendanaga ngo ni nawe warunze umva ikintu cyantangaje Samson abafilisitiya bageze imbere ye baramutinye ariko abayuda Samson ntabwo yari umuyuda yari umwisiraheli ariko wo mu bagada bagadi ni nabo kwa gadi ariko bose bari bayobowe n'abayuda abayuda baravuze ngo ubwo atari wo mu muryango wacu Palestina mwe Isiraheli we mwebwe abafilisitiya mwe gucogozwa nahwari twebgaho Samson ari turahaze bivuze ngo abafilisitiya ntibari bazaho Samson ari ariko abayuda bagenzi babo bavana mu rugabano bari bazaho ari umugabo mubana ni uzahuri umugore ni uhaze familia yawe ni wihaze abo mubana mu rugabano muri gature Joshua ngo yumve babanaho aravuga ngo twararahiye kwarahiye kutabica nitubica turaducumuye ku mana kubw'indahiro baba data we wowe uratinya gucumura indahiro wagiranye n'umwana w'umuntu ugatinyuka kubabaza imana kwa cina ra Yesu Joshua arinda indahiro ye n'abagibiyoni ariko ateshuka ku ndahiro ye n'imana akiteshuka ku ndahiro ye n'imana ngo arabarokora natangajwe bibiliya iravuga ngo arabareka babaho kubaho kwabo bamubeshye bataragera mu imbere bamubeshye atarabaho imirimo bamubeshye bataragera mu mahema none baraje avumbuye ko ari abanyakinyoma aravuga ngo bwa mbere abari mwe muzaba bashenye bivuze ngo nimwe muzajya mujya gutashya inkwi zo kugicaniro ariko mana y'imbaraga kandi igicaniro gitahirizwa na abarewi nibo bashinzwe ibyo baba nyakinyoma aravuga ngo nimwe bamwe bamubeshi uwo mwanya nimwe muzajya muvoma kabiri nimwe muzajya mwenyegeza gatatu nimwe muzenga vino ngo abagira abashenyi abaretwa n'abavomyi bo mu ihema ry'Uwiteka bakubeshe bataragera mu ihema akubeshe mutaratretana akubeshe mutarabana akuryarjije nta kintu murahuriraho none amushyira mu ihema dore gitangaza bibiliya yatubwiye iki yatubwiye ngo nta bandi basigaye keretse abanaki abagaza n'abashidodi ashidodi ni isanduku yaje kunyagirwa bari baza agaciro kayo nta wanyaga isanduku atayizi ninde wakubeshye ko hari uw'ibimara atazi yariyo abo wahaye umwanya nibo bagutwaye igihe abo wahaye umutima nibo bagutwara ubugingo bagera mu ihema abafilisitiya bibuka ko hari urugamba rwabo n'abisiraheli baravuga ngo kugira ngo tuzabashobore musinzira cyane nimwe mwari kubera amaso ku gicaniro none imirimo yanyu yo ku gicaniro nitwe mwayihaye reka twebwe tujye dukanura musinzira iki dutwara intwaro muryamye ugiye gutashya gafata intorezo n'umuhoro
akabimanukana akabyambutsa akabisiga mu Bafilisitiya akagarukana inkwi zidafite intorezo kugeza ubwo intwaro zishize mu Bisiraheli baragenda babatwara intwaro ohoho intwaro barazisohora bazibamaramo dore igitangaza ntabwo Samusoni yazize Delila abantu muzakurikirana amateka Delila yari mu mugambi w'Imana cyane ko Delila yanasengeye Samusoni nyuma yuko Samusoni ava mu amaso Delila niwe wamurangiye inkingi afataho Delila niwe wamwingingiye Imana Delila ntiyanarimbutse Samusoni ntiyazize Delila Samusoni yazize agatsiko k'abafilisitiya yagiye gusakuzanya nabo kandi adahuje nabo umuntu azirabo yakinnye na w'igisoro uzirabo wakinnye nabo makarita uzirabo wakinnye nabo dame uzirabo wabanye nabo mu nkera uzirabo wabanye nabo mu bitaramo usizabo waganiriye nabo nibo bamenye mayindi yawe kuko iyo uganira umuntu uganira abari kuvoma we wanyawe w'imbere iyo uvuga capacité intellectuelle yawe miro yayo na amagambo guturukamo agakundi wicayemo aba wagishije inama nirwo rugero rwo gukomera ku inama zawe abafilisitiya bakigeraho baravuga ngo intwaro turazijyana byanze bikunze tujye turara muri buwati by'amasengesho ya nijoro bireke uvana itisireke binaniza umubiri nawe abo mubanye n'abahudodesheje utunitwa twiza ambara ubusa ibibero ku gaso ambara ubusa ibi nibyo bikwiriye abo wajyanye nabo nibo bakwambitse abo waririyemo nibo bakugaburiye dore aba Efesi icyo bakoze babonye abanikorayiti n'abaseretusi batyaje inyigisho z'ibinyoma baravuga ngo kugira ngo tugumane namwe tubagumane dutakaza imana turatakaza mwe tugumane imana baravuga ngo umudugudu wacu muzawinjiramo kuko nta gukumira ngo ariko turahahagarara n'intwaro nubwo bakoresheje iz'umubiri ariko omwe Pawulo arabandikira aravuga ngo nimufate intwaro zose z'imana nuko bari bahari n'iz'umubiri ariko ndagira ngo nkubwire Yakobo je pense yaravuze ngo hari ibyaha ukira udakiriye aho bibera ahubwo uhunza ukiruka aho bibera Imana izatubaza ibintu ku munsi w'imeruka kugenda ubwira Imana ngo ntabwo natsinze ibyaha reka nkubwire uzi kurinda ikirenge cyawe ntusitare uzi gufata fora y'imodoka ari ntuyirenza umuhanda none ubugingo nibwo uri gutwara ukapromora no mu nzu yo kwa Maraya ubugingo nibwo uri gutwara ukapromora no mu nzoga mu kabari ku imodoka utarayirenza umusozi ukaburi kurenza ubugingo kuko amaso y'abantu ariho igihu ntabwo turi kureba aho tujya ntituri kuhaha agaciro tugundiriye aho turi kandi reka mbabwire ibyo mwita imbaraga zanyu nibyo mwasanganya abandi kandi abo babisize bagiye batagishoboye none wowe uri ready gusoza guti fata imbaraga z'ubugingo fata ubugingo aguhaye ngo buguheshe byishemo fata ubugingo aguhaye ngo buguheshe byishemo wabujijwe kwigani wo gusiganirwaho umukiza mwizere wizere ubuntu bwe abafilisitiya basohora intwaro baragenda barazimara muri iyi covid nagiye mbona udutsinda tw'abantu twitirarwaga twaritiranwaga mbyite gutyo mu murimo wageraho ugeze ugasanga abantu yewe ibiganiro ntibikibamo bibiliya hari nabantu lockdown yari nzirangira batabumbuye na bibiliya ngo babe bafite verse biblique nibura bavuga ngo iki gitabo nakize muri lockdown rekada ukareba udutsiko ahantu genda uba harakwafecta ugasigara wowe wanyawe warahindutse aho guhindura abantu ugahindurwa nabandi ngere hafi insoza abanaki bari bashize abafilisitiya basigaye batwara intwaro intwaro bazimaze baravuga ngo reka tujyane n'amatyazo amatyazo bayamaze baravuga ngo reka tujyane abacuzi kugeza ubwo basohora n'abacuzi mu Bisiraheli babura intwaro babura icyazo babura n'umucuzi namwe nimurebe ijambo ry'Imana ribaye ingume turaza kuri YouTube tukirirwa twivuga tuvuga ibitangaza twakoze kandi uyu munsi ntiyakenewe ibyo twakoze hakeneye ibyo dukora ijambo ribaye ingume ariko mashi nta wabarenganya iyo igihe ari mu nzara umuntu arya ibihari muri kupfa kurya ibyo mubonye nyine ni mu nzara
nta jambo nta nkota zikiri mu gihugu indwaro zarabuze urabwira umuntu ngo nsengera banza wishyure yewe ko nshaka kwatura yishyura narababwiye mujye muhamagara umukanguzi tubasengere si ngombwa ngo muduhe amafaranga Imana uwikoresheje azajya akorwaho ukoze ahabwa umugisha ariko no ntago ariyo papa si yacu siyo ntego intego ni ubutumwa bwiza bantu baciye igikuba ngo tuza kuri YouTube kwakura amafaranga koko nibyo YouTube hari abantu yahaye ariko hari n'abandi bayahaburiye abayabona si icyaha kuyabona n'abayahaburira si icyaha kuhaburira ariko Imana izaduha umugisha tuhabonera umwana w'ubugingo turokore uwo kurimbuka tumurokore yongera abe muzima Bera b'Imana nshuti z'umusaraba bavandimwe dusangiye amakuba y'ubwami muri Kristo Yesu nimubabarane na bene so babizera nimwitangire bene so babizera nimugeragerezwa abandi niba kuba barakwanya ari umunezero wa benshi waba barurumwe ariko benshi bakanezerwa niba imvune yawe yabamo kuruhuka umutwaro kwa benshi wavunitse benshi bakaruhuka bibatwaye iki twahamagariye umurimo w'Imana kandi bimuririmbye yaravuze ngo witanga nzamugororera Oh, Imana ishimwe barangije ngo batwara n'amatyazo icyazo nibihe byo gusenga gushepinga n'ahana abantu bagicyariza n'ahana abantu bagisengera ibihe byo gusenga byarabuze umuntu akugira ngo yumve ijambo ry'Imana yumva aho twavuze tukisobwa akajya gutinda kuri ako mwavuze ibisi byo byemewe amatyazo yaragiye kugira ngo ducyazanye reka da guhugura na reka da icyazo ririmurwa ngo rijye imikimashi mu bafilisitiye dore igitangaza impaka zacu ziri gucibwa n'abanyamahanga Imanza zo mu nsengero ni abanyamahanga kugira ngo amatorero ayoborwe ni abanyamahanga amatyazo ari mu biganza by'abafilisitiye wagaruje icyazo ryawe wagaruje inkota yawe wakongeye mu by'ukuri mana y'imbaraga ngo abashidodi banyaga isanduku isezerano mwibagiye ibyasezeranijwe ubugingo buragiye ngo kugeza ubwo muri Isiraheli ngo nta wundi wari ufite inkota ngo keretse Sauli na Yonatani Yonatani yarebye mu bantu aravuga ngo ubwo mudafite inkota n'urugamba ntimuzarushobora kugira ngo muzatsindwe urugamba reka njyewe Yonatani njye kubarwanirira mweneda wafashije tugasengera bera babaririmbyi ko bakoraga umurimo bawukunze nabo bagiye batashakaga kugenda waretse tukagira ishyaka nk'irya Yonatani tukabasengera erega babandi bahemutse n'umubisha wabagiyemo nabo sibo mwaje tukabasengera Yonatani ngo atera abafilisiti yari wenyine Oh ajya yari wenyine umva inyishu umva ibyiza byaturutse mu guhiga kwa Yonatani ngo ageze mu ngando y'abafilisiti yabarirutse abishe ngo avayo atwaye inkoni ku rutugu ngo anyura mu gishyitsi cyari mu buki ngo akozamo inkoni arangije aranyunguta ngo anyungutse bwa buki oh Sawuli aravuga ngo ndakwica umva ukuntu abisirayeli bavuze baravuze ngo turahiye uwiteka uhoraho ngo nta n'agasatsi kazapfuka ngo kave ku mutwe wa Yonatani ngo kuko uyu munsi yakoranye n'Imana ye dusenga n'Imana Imana ishimwe dusenga n'Imana icyazo uracyarigira uracyafite ibihe byo gusenga none se inkota yawe iracyahari ijambo ry'Imana riracyahari abantu mutaye Imana kubera igihe yo none se igihe cya none ni gituma muti Imana kandi haje igihe cyo kurengana kw'abizera bizagenda bite mu gihe muzaba muri kurengana birumvikana ko mwahakana Imana ariko ntibikabeho none se niba gukizwa none binaniranye muri Babuloni abavuyemo mwahagarara imbere yabo niba none guhamya Imana bibagoye muri Egiputa bahakirijwe mwahagarara imbere yabo tugoswe n'igicucu cy'abahamya batubanjirije muri inzira y'umubabaro nimureke twizere dusenge Joshua korikosa abashyira mu ihema nimbivuga murantera amabuye ko hari titre zitavugwa dufite abapasteri binjijwe mu ihema ku bwa Joshua baje atari abakozi bo ku gicaniro aha twicaye aha harabo duherutse kwahurira bafite amayoga n'ibindi yewe hamwe no kudukubita uretse ko ibyo byose nabibemerera ibiganza nk'ibyo ntibyankoraho kwaci nara Yesu dufite abantu basigaye bururira uruhimbi bavuye mu kabari
dufite abantu umuntu agira umugore igitarama akagira undi muhango umwe amufite mu Bwongereza undi amufite I Paris undi amufite muri Hollande undi amufite muri New Zealand ku buryo kandi bene ibyo bakabikorana umurimo binjijwe mu ihema atari abanyagicaniro wow baje mbere batwiyeretse ntitwamenye uko tubatwara ariko se nawe urabona umuntu ataye ubutumwa yirirwa avuga abandi uracyari kuvuga ngo nabakozi b'Imana gute nabashenyi nabashenyi bari mu ihema ariko saba rewi bereshwe umurimo w'ihema nabafomye Joshua yinjije ariko saba rewi oh niba badutwaye intwaro niba bagushije abagore barabakristo niba bakobwa baturira gusambana bukajya cyabaryamanye nabo nibo bariganyije amafaranga y'abandi n'abari mu ihema n'abakristo bamenye abapasteri none se mu pasteri yagushwa nande se yagiye mu ndaya yahiriye mu bakristo kubera abakristo uko bitwaye kuri bo bavandimwe inshuti z'umusaraba abashenyi n'abaretwa bateza kaga mu ihema kugeza ubwo Joshua yabasize mu gihugu dore igitangaza na kaga abafilisitiya nibo baje kubyaramwo ingabo zihora zihangana n'Abisiraheli jusqu'à présent Filistia murebe Palestina na Isiraheli Gaza n'uyu munsi namwe ni murebe ngwigati niho Goliyati yavuye bari kurya ibyo mu ihema nta mpamvu yatuma badashisha ariko ibyo mumbwira ni ibiki barashishe umwana wari ibiryo byo mu ihema akabirya ari umugati yabuzwa n'iki metero nk'iza Goliyati ayiwe wambwira nguwo nguwo azarivamo ajya he ko intwara aho zibikora hazi n'imbaraga zanya arazizi kubasenya biroroshye kuza kuri YouTube none akambara umwambaro wa pastor ashaka kubitamo indi myambaro y'ukundi kwemera ibyo nibyoroshye ibyo nibyoroshye ntacyo bibabwiye intumbero y'ijuru ntayihari bose ntibazanywe n'ijambo ry'Imana harabazanywe na views kugira ngo babone iyo y'inkamu y'abaviewinze harabazanywe n'ijambo ry'Imana Imana ibatoranyirize mugira ubwenge Imana ibangutse intekerezo zanyu mumenye iby'agakiza bigwiriye bituruka muri Kristo Yesu kubwo kwizera dusengana Imana uri mukihe gice icyazura cyarigira inkota iracyahari none se umucuzi warahari umucuzi ninde se ni Kristo ni uducurira ni ucura intwaro ijambo ry'Imana rituruka kuri Kristo niwe mucuzi hari ababatwaye Yesu barabwiye ngo yarabirangije nimukore ibyaha hari prosperity gospel ije mukore tuma mubanze gukora mubanze muduhe dukore hari abandi bababwiye ngo yarabirangije hari abababwiye ngo ntimujye mu rusengero kwa cinara Yesu kandi Yesu ageze I Yerusalemu mu rusengero yahise mu rugo rwase none mwebwe hari abari gusengera ku misozi batagira insengero ngo bitwa bera ngo ntibajya mu rusengero ngo ruriho imisaraba ngo uwo musaraba uzi uwo musaraba icyo usobanura umuntu wese no kwirimba sinje kubabwira ayo mateka imisaraba bayishyira ku muntu wemeye Yesu umwami n'umukiza bisobanuye ngo narapfuye nzukana na Kristo umusaraba ushushanya ibyiringiro by'abizera kuvuga ngo uri kunzu ibyo twiringira byacu foundation yabyo ni ku musaraba iherezo ryabyo ni muri Kristo kuko ari byo byiringiro umusaraba ni ryo bendera ry'abakijijwe none se kuki mutarababazwa nuko igihugu cyamanitse amabendera ariko se twebwe tumanitse ibendera ku rusengero muvuga ijinduru ngo ntibinjira babatwaye Yesu nta mucuzi ugihari ubuzima bw'abera buri mukaga buri mu marembera kubwo umucuzi yagiye ongera ubwira umucuzi ngo agaruke ubane nanjye bwira Yesu yongera azacura inkota yongera azacura intwaro muri rimbyera rimbyera avuga ngo mvugutira kandi ucure inkamba zimvemo izi nkamba zigutera kwikinisha Kristo nagucure inkamba zituma uroga Yesu nagucure inkamba zituma uryama karota nabi Yesu agucure inkamba zikugira umuwe homosexuality Yesu nagucure Imana nigucure mucuzi we honda amaboko akora imirimo y'urugomo cura kamera n'ingeso zo muri twe mucuzi we cura amaso yacu yongera rebe ku bugingo buhoraho cura umunwa wacu wongera uvuga amagambo akwiriye ongera ucura ingingo zacu z'umubiri mucuzi we cura imitima yacu twongere dutekereze ongera uduhe igicaniro cyo muri twebwe ongera uduhe kuba mu ihema ry'Imana warabivuze ngo muri iyo minsi nzica ibyuho nsa n'ihema rya Dawidi nzongera ndyegure ndibyutse ongera utwegure ongera utwubake ongera utugirire neza ongera ubane natwe uyu mubyeyi oriya bonama edrahi wa pahosa ni moriya
Satori akasayinima uyu mubyeyi turamusabiye kugira ngo kugenda kumugabo ntabwo byatumye cyazo rigenda ntabwo byatuma umucuza agenda uri Imana ibana natwe ongera ubane natwe izimanza twaburanaga ongera ubane natwe abari bariganijwe ibyabo ongera ubane nabo mu izina rya Kristo turagushimiye mwana kiza abantu bawe none niteka ryose kugaba imungera imyiza amen Imana ibaho umugisha kubwa Kristo Yesu amen Ijwi ry'Umukanguzi